ikibazo suko twanze kwishyura umutekano, ahubwo ikibazo ni amasaha baza kutwishyurizamo nko mu masaha 10 mu masaha 9, ugasanga biratubangamira, baratuza umutekano wacu. Abandi bamwe mu baturage batuye mu mudugudu w'Intwari mu kagari ka Kabasengerezi bavuga ko babangamiwe n'abishyuza amafaranga y'umutekano muri aka gace, kuko ngo baza kubishyuza mu masaha ya nijoro ndetse ngo ntibatinye no kubabyusa baryamye. Ikibazo cy'abantu bishyuza umutekano, ikibazo suko twanze kwishyura umutekano, ahubwo ikibazo ni amasaha baza kutwishyurizamo nko mu masaha 10 mu masaha 9, ugasanga biratubangamira, baratuza umutekano wacu. Twebwe nk'abaturage hari amasaha yabundi yagenwe yo kuba wakwishyuza umuturage utamubangamiye, utaje kumushyuza saa 9 cyangwa saa 10. Ndizera ko saa 10 ari igihe cyo kuryama, hari n'andi masaha yo gukuramo imirimo yagenewe. Ariko abo bantu bishyuza umutekano tuzi ko ari ngombwa tugomba kuwukora, tuzi ko ari ngombwa tugomba kwishyura amafaranga kuko badufasha kurinda umutekano. Ariko ukajya kumva nka saa 10 saa 9 ukumva abantu barimo gukomanga ku rugi, ukaba wakwibaza ko ari n'abajura baje kukwiba. Ari gihe hagiramo kuzamyo ibisambo, hakazamo n'ikintu, mpamvu ibyo biba bibangamye nyene kugira ngo bajye baza kumanywa. Aba baturage bavuga ko iki kibazo kimaze igihe kinini kandi ko bahozwa ku nkeke kubera amafaranga y'umutekano, kandi ngo bataba banze kuyatanga kuko kuyatanga ari inshingano zabo. Bagasaba ubuyobozi kubafasha gukemura iki kibazo, abishyuza amafaranga bakajya baza kumanywa. Ibyo bimaze igihe kinini ku buryo byagezeho naho mu nama bavuga yuko bazatwakirizaho faya. Kumva rero nk'umuntu w'umuyobozi atinyuka akavuga ngo azatsa faya ku baturage kandi ari bashinzwe kurindira umuyobozi ubabwira ninde? Uwo muyobozi ni umuyobozi w'inkeragutabara w'akagari ka Kabasengerezi. Niwe wavuze ko azatwakirizaho faya, amafaranga akaboneka ku bubi no ku bwiza. Kandi si ko umuntu ahora yicaranye amafaranga, muzi ko mu buzima duhora dushakisha. Twebwe nk'abaturage b'akagari ka Kabasengerezi, icyo twasaba ubuyobozi ni uko ntago twanze kwishyura amafaranga y'umutekano, ahubwo icyo dushaka hari amasaha yo kwishyura amafaranga y'umutekano, ahubwo bo bafate nimba ari muri weekend, nimba ari wenda nko kuwa gatandatu, ku cyumweru, cyangwa andi masaha ya nyuma saa 6 byibura bajye banyura mu ngo z'abaturage babishyuza umutekano. Ariko kuza saa 10 saa 11 ubona ko babitubangamiye, si ko umuntu aba yararanye amafaranga. Twebwe icyo dusaba ubuyobozi, icyo kibazo bagende bakigeho. Iki kibazo cyo kutwakirizaho faya bakayitwakirizaho saa 9 z'ijoro, saa 10 z'ijoro, usanga bitubangamiye cyane rwose. Mutuvugire, mudukorere ubuvugizi, murebe ko ari ikintu cyahinduka, kuko twebwe tubona ari nk'igitugu. Ubuyobozi bw'abaturage bahangaye wacyo twabasaba ukubwira nyene izo nyiragutazi kajya ziza kwishyura ku manywa, kwishyuza ku manywa. Twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'umurenge wa Muhima kuri iki kibazo ntibyadukundira, tukazakomeza gukurikirana iki kibazo. Ubusanzwe amafaranga y'umutekano atangwa n'abaturage buri kwezi, aho buri muturage atanga amafaranga 1000. 8% y'ayo mafaranga ahembwa abanyerondo, 15% yayo akabagurwa ibikoresho by'irondo, naho 5% agasigara mu mudugudu. Ni inkuru ya Remi Ngabo nziza mu ijwi Latifa Bantegeye.